tugeye kubaho ikaze bakunze uyu mwanya w'amakuru yaranze icyumweru tugiye kwibanda mu byatsi ufite umunyamakuru kwibanda mu makuru ariko ugenda ucyicikana hirya no hino bahaye ikaze nanone reba ni twa viviane reka niba utabona gukora kuriya savisikirayi kugira ngo kurebe ko uriya kantu k'umutuku kugira ngo ujye ubasha kubona ibiganiro byacu byiza imari n'ibyo uzajya uba yakuteguriye niba uba waza gukanda savisikarayibu rero ukanda kuri iyo nzogera kugira ngo none ujye ubona notifikasheni none ubutumwa ubwo dushyizeho akantu inkuru z'urukundo ubujyanama ubu muri ngufiya amakuru yego bahaye ikaze rero mu makuru rero y'uyu munsi tugiye kwibanda ku makuru ari kugenda acicikana hirya no hino idamage yakatiwe gufungwa imyaka cumi n'itanu urukiko rukuru urugeruko rwihariye ruburanisha ibyaha mpuzamahanga n'ibyaha byambukiranya imbibi rwakatiye igifungo cy'imyaka cumi n'itanu idamage ibya mugwizivone rumuca n'ihazabu ya miliyoni ebyiri z'amafaranga y'u rwanda nyuma yo kumuha ibyaha birimo guteza imvururu cyangwa imidugararo kuri rubanda gutanga amakuru y’ibihuha hifashishije ikoranabuhanga gupfobya jenoside yakorewe abatutsi no gutanga sheki itazigamiye umuvugizi w'inkiko mutabazi harisoni yatangaje ko umwanzuro watangajwe kuri uyu wa kane tariki ya mirongo itatu n'ibiri na makumyabiri na rimwe i nyanza aho urukiko rufite icyicaro umucamanza yavuze ko ibimenyetso ubushinjacyaha bwatanze bigaragaza ko idamange ahamwa n'ibyo ashinzwa idamange mu myaka mirongo ine n'ibiri y'amavuko yatawe muri yombi kuwa cumi na gatanu gashya na bibiri na makumyabiri na rimwe nyuma y'iminsi akoresha imbuga nkoranyambaga agatangaza amagambo arimo gushishikariza abantu gukora imyigaragambyo imbere y'ibiro by'umukuru w'igihugu uyu mugore yatangiye kuvugwa cyane mu bitangazamakuru muri Gashya na bibiri na makumyabiri na rimwe imbere yaho ntabwo yari azwi namba yifashishije urubuga rwa youtube channel maze akajya atambutse ibiganiro b birimo imvugo zagaragajwe nk'izigumura abaturage umunsi yafatiweho yari amaze gutangaza ikiganiro cya gikurikira ikindi yakoze yise amasengesho mu kiganiro cye cya nyuma yumvikana asaba abanyarwanda bose kujya mu ngoro y'umukuru w'igihugu ngo bakigaragambya bitwaje za bibiriye ubwo yatangiraga kwifashishije imbuga nkoranyambaga atambutsa ibiganiro bye abantu benshi baramwamaganye kugeza naho bamwe mu muryango we barimo n'abavandimwe be bitandukanyije nawe kugera no umugabo babyaranye uyu mugore yaburanye akana ibyaha ashinjwa akavuga ko nta muntu wishwe n'amagambo yavuze kandi ko nta cyo cyo kuba yahamagarira abaturage ngo bamukurikire yavuze ko atari umuyobozi nta n'ishyaka arimo ku buryo abaturage bari kumuyoboka uyu mugore rero idamage yakatiwe imyaka cumi n'itanu niyo azabayeho amafaranga miliyoni ebyiri nyuma yo kumuhamya ibyaha birimo guteza imvururu cyangwa imyigaragambyo muri rubanda gutanga amakuru y'ibihuha yifashishije uh, ikoranabuhanga no gupfobya bya jenoside no gutanga sheki itazigamiwe mu yandi makuru ari kugenda avugwa mu rwanda nuko abana ba japol uh, yasize babonye baga neza agye kurishyurira amashuri inkuru ivuga ko abana babiri ba jayapole yasize babonye abaterankunga biyemeje kubishyurira kugeza barangije amashuri abanza aya makuru rero ukesha umuvandimwe we uwera jean maurice mukuru wa jayapole yatangaje ko ngo hari inkuru nziza yashaka kumenyesha yuko hari abagira neza biyemeje kwishyurira amashuri abana ba jayapole kugeza bose barangije amashuri abanza amafaranga yose akaba ari abamaze kwishyurwa mu minsi mike uyu wera rero ntabwo yigeze atangaza abo bagira neza kuko ngo hari abantu ubundi bakora badashaka kumenyekana ibi ngibi rero bije nyuma y'uko Jay paul yitabye imana mu gitondo cyo kuwa kabiri inzeri bibiri na makumyabiri na rimwe akaba yaritabye imana ubwo yiyendaga gusohoka muri gereza akaba yari afite imyaka mirongo itatu n'itatu Jay jebu yamenyekanye cyane biturutse kuri tafukengi yabarizwagamo ariko anakora umuziki ku giti cye yamamaye mu bihangano birimo defuwa de ndacyariho ndahumeka akanyarira jisho ku uzwi ku musenyi mu gihirahiro nzika malayika umusaraba wa joshua ikosora umwami uganje ndetse n'izindi ndirimbo yatwaye igihembo cya Primus guma guma supasita mu mwaka w'ibihumbi bibiri na cumi na kane yasize abana babiri b'abakobwa ari nabo babonye amafaranga y'ishuri azabafasha kwiga kugeza barangije pirimeri reka mvuge ngo imana ihereze umugisha abo bagira neza andi makuru rero ari kugenda cisikana nuko nta munyeshuri uzemeerwa kwiga muri kaminuza adakingiwe urukingo rwa covid cmd kuwamakumyabiaatauni ym niho minisiteri y'ubuzima ifatanije n'iama y'igihugu yamashuri makuru na kaminuza h bagianye ama n'ubuyobozi bwa kaminuza zitandukanye ko umunyeshuri cyangwa umukozi muri kaminuza utarakingiwe urukingo na rumwe rwa covid atemerewe kwinjira muri kaminuza guhera kuwa mbere washyize wa makumyabiri na karindwi inzeri na makumyabiri na rimwe kuwa gatanu icyumweru cyashyize rero kuri makumyabiri n'enye nzeri ya makumyabiri na rimwe ni bwo mu butumwa bwakwirakwije kuri watsapu y'uko kaminuza yigenga yiyereka yamenyesheje abanyeshuri bayigamo n'abakozi bayo ko nta muntu n'umwe wemerewe kwinjiramo atarikingije kovidi cumi n'icyenda ejo bundi nanone kandi kaminuza y'u rwanda ural na Mount kenya University ishami rya kigali nabwo basohoye itangazo risaba abanyeshuri n'abakozi kwikingiza kovidi cumi n'icyenda kugira ngo bemererwe kwinjira itangazo rya kaminuza y'u rwanda rivuga ko guhera ku wa mbere washyize uyu wa mbere w'icyumweru gishize abanyeshuri n'abakozi bazemererwa kwinjira ari abikingije kovidi cumi n'icyenda umunyeshuri asabwa kugaragaza nibura ko yamaze gufata doze ya mbere y'urukingo rwa kovidi cumi n'icyenda itangazo rya kaminuza ya muhonti kinyaryo rinavuga ko nta serivisi n'imwe umunyeshuri n'umukozi utarikingisha kovidi cumi n'icyenda yemerewe muri iyi kaminuza guhera ni makumyabiri na zirindwi nzeri mu rwanda abantu barenga miliyoni ebyiri bamaze gukingirwa covid cumi n'icyenda abarenga miliyoni n'igice bakingiwe byuzuye abarenga cumi na kabiri ku ijana by'abaturarwanda bose bamaze kubona urukingo abanyarwanda barenga miliyoni ebyiri muri miliyoni zirindwi bateganya gukingirwa bamaze guhabwa inkingo zombi za covid cumi n'icyenda reka rero nshishikarize n'abantu batarafata urukingo na rumwe nyamuneka kwirinda bitakwivuza jya kwikingiza nikingize urukingo ahantu hose barazitanga mubaze aho mutuye mugende babakingire urukingo rwa kovidi cumi n'icyenda ntabwo biryana ntimugire ubwoba iyindi nkuru rero tugiye gusoherezaho ni uko muri mozambike hamaze gupfa abasirikare bane b'u rwanda n'inyeshyamba zirenga ijana kuva mu kwezi kwa karindwi ingabo z'u rwanda zakwinjira mu ntambaro yo kurwanya inyeshyamba mu majyaruguru ya muzambike hamaze gupfa abasirikare bane b'u rwanda nk'uko umuvugizi w'ingabo abivuza koronel runadirwa Rwivanga umuvugizi w'ingabo z'u rwanda yabwiye umunyamakuru aneso wa bibisi ko bamaze kwica abarenga ijana muri izo nyishyamba kuva bahagera mu gihe u rwanda rumaze gutakaza ingabo enye uruhande rw'ingabo za muzambike zifatanyije iyi ntambwe n'iz'u rwanda ntiruratangaza niba hari abo rwatakarije mu mirwano nyuma y'iminsi ingabo z'u rwanda zigarutse i kigali mu kwezi kwa karindwi umuvugizi wazo yabwiye bibisi ko ikiguzi cy'iyi ntambara u rwanda ari rwo emeye kukishyura kuva mu mwaka wii na cumi nakarindwi izi idini ya isilamu zigarire uduce twinshi twa kaboderigad zish abaturage babarirwa mu bihumbi bitatu abandi bihumbi magana barahunga kuva mu mwaka wi na cumi na karindwi izi idini ya isilamu ziigariye uduce twinshi twa abode rigad zish abaturage babarirwa mu bitatu abandi bihumbi namagana barahunga izi nyishyamba zivuga ko zikorana n'umutwe w'iterabwoba wa isilamike State uwo mutwe nawo wigana gukorana nazo unakandikirwa no kwihorera no kureka iyo ntambara ariko abasesenguzi bamwe bavuga ko nta mikorani leta iri hagati y'izo nyishyamba zigizwe n'inzira ziri muri ako gace n'isilamike siteyiti uretse guherera mu bikorwa by'iterabwoba dusoza amakuru yacu rero reka tunyarukire mu itaki aho umugabo wari wabuze yinjiye mu itsinda riri kumushakisha akarifasha akazi ko kumushakisha umugabo wari wabuze urengera umwiturukiye yinjiye by'impanuka mu gikorwa cyo kumushakisha nyuma y'amasaha nibwo yamenye ko ari we wari gushakisha nyine ku wa kabiri beyerani muturu yariho anywa agacupa n'inshuti ze nyuma atashye kamwerekeza mu ishyamba mu ntara ya Borusa. kumubura mu rugo umugore n'inshuti ze bahise babwira abategetsi b'aho atuye maze bohereza itsinda ryo kumushakisha bwana na muturu w'imyaka mirongo itanu yahuye n'abo bantu bari gushakisha umuntu wabuze yiyemeza kubafasha nk'uko ntv ibivuga ariko nyuma y'amasaha bari gushakisha batangiye guhamagara izina rye maze bagiye kumva bumva bati ndi hano umwe mu bari aho niba amushyize ku ruhande amusobanurira yuko ari we bari bari gushaka kuko bamubuze bivuga ko ngo yababwiye ati nyabuneka ni mu bikomeye kuko data wenyine aranyica polisi yashyize mu modoka bwana muturu imujyana iwe ntibizwi neza niba hari amande yaba yaraciwe reka mbashimire nitwa viviane ayo yari amakuru agenda acicikana hirya no hino ndabashimiye cyane niba ufite igitekerezo twakira muri komenti kandi niba utarakora sabusikayizi kandi kuri ako kantu k'umutuku kugira ngo ujye ubasha kubona ibiganiro byacu byiza imari imiti izajya iba yabateguriye ndabashimiye cyawo